Uratise koko ajya mu murima abikora ate? Ubikora ute ku buryo imisatsi yawe itari bwangirike, ku buryo bikomeza kwiyitaho, ku buryo uri bukomeza ukabasandra tubona? Bo icya mbere ni ubushake kuko ahari ubushake n'ubushobozi buraboneka. So washyiramo boti imisatsi ugafunga ukagenda da. Kuki utaheze ngo duguhe ikiganiro wambaye bote twagiye? Ubutaha tuzajya. Eee, mu bakobwa bagenzi bawe rero, iyo bumvise ko Sandra ahinga, Sandra yagiye mu mirima, Sandra yagiye aha, cyangwa se nagiye kureba umuntu mfite ifumbire uri wivana aha ngaha, babyakira gute? Ariko hari n'aba bandi nyine baba guca intege ukuntu usa, ntugomba gukora ibi, ukwiye ibi. Ariko mu by'ukuri icyo nababwira burya. Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikira Simbi TV. Nizere yuko umeze neza aho uratandukanye ku isi. Nzi neza ko mudukurikira muri henshi hatandukanye, hari abadukurikira bari mu Rwanda, hari n'abari hanze y'igihugu. By'umwihariko ushobora kuba ufunguye video utari mu bihe byiza, utishimye, ufite ibikubangamiye. Ndatangira nkwihanganisha ngukomeza nkubwira ko mu buzima niko bigenda. Ntabwo tubaho twishimye gusa, ibihe bibi nabyo bibaho hamwe no gusenga, ariko hari ukuntu Imana ibigira gutya ikabigenza neza. Ku muntu ukurikira Simbi TV, hari kampani yitwa Tom Transfers, bagira amacumbi meza, apartments zigezweho muri Kigali no hanze yayo. Ku bantu bakeneye ahantu ho gukodesha heza ho kuba mu gihe muri mu biruhuko by'umwihariko abavuye muri diaspora, Tom Transfers babigufashamo, bakodesha imodoka, imodoka nziza cyane. Ikindi bacuruza imodoka, ukeneye akamodoka kugendamo ku mafaranga yawe makeya, ubu yabahaye, ubundi bakaguha imodoka ubugendamo, nyuma ugatumiza imodoka yawe y'icyitegererezo aho ushaka ku isi, ubundi yakugeraho, ibintu bikaba mama wararaye. Ukeneye serivisi zabo hamagara 0708 044 0455. Nuko ndi kumwe n'uyu mukobwa niwe tugiye kuganira. Umeze neza Sandra? Meze neza cyane. Biragenda cyane? Nawe umeze neza? Nanjye meze neza, urabibona. Bimeze bite se? Uretse ko hakonje, ariko ahandi byari bimeze neza. Urabanza ubibwire, kubera yuko hari abasanzwe bakuzi muziranye, hari abatakuzi, hari abakubonye ahantu runaka mu kanya turabigeraho. Bibwire muri make. Cyane bakoze kunyakira ku Isimbi, mperukaho kera cyane. Nishimiye umunsi ko ndi hano. Nitwa Sandra Mushimiyimana, nshaka kongeraho misi areba cyangwa se umuhinzikazi. Yego. Umuhinzikazi. Yego, umukobwa yitwa Sandra nk'uko yabibabwiye, yaciye mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda mu 2019 nibwo naherukanaga nawe. Twagiranye ikiganiro icyo gihe aho yiyamamarije, ariko ntiwarangiza nyine utsinze, hatsinze Miss Naomi. Mwatangiye 2019, irushanwa rirakomeza rirangira mu kwa kabiri 2022, hatsinda Miss Naomi. Uyu mukobwa yanyuze mu irushanwa icyo gihe, ni nabwo duherukana, irushanwa rigitangira. Hanyuma hari ubundi buzima yagiyemo nyuma y'uko avuye mu irushanwa. Ntabwo ubuzima bwahagaze, ahubwo icyo irushanwa ryamwigishije nicyo yagiye gukora hanze y'irushanwa. Nibyo turi buganire, turaganira ku buzima bwawe nyuma y'irushanwa, turaganira ku cyatumye dusubira mu irushanwa ngo ngere ugerageze muri 2020, noneho n'akazi ukora. Wavuze uti ndi umuhinzikazi, ariko mbonye ukuntu inzara zisa neza, ukuntu wakoze makeup, uvuga ntuyu muhinzi bimeze bite? Donc nyuma y'irushanwa byagenze gute kugeza winjiye mu buhinzi? Nyuma y'irushanwa nakomeje mbasanga, gusa birari ukuntu nyine biguca intege ukuntu ko ugiye uzi ko ndatsinda, wifite icyo cyizere nanabikubwiraga. Ariko ntibyakunze, ryari rya Naomi, ariko ushobora gusubirayo ugasanga ribaye iryanjye. Kutasubiyeyoza? Nzasubirayo. Uzasubirayo? Ego. Nyuma y'irushanwa rero nabaye njyewe, nkora ibyo irushanwa ryansigiye. Ryansigiye kwihangana no gukomera, kuko kujya hari imbere ya pano ugasigara ntago aba ari ibintu byoroshye. Nabaye njyewe nkora, njye mbona ibiraka bitandukanye biza kurangira irushanwa ngiyemo rya Miss Supranational.
Rwanda 2021 ngira amahirwe yo kugera top 7 yari intambwe ikomeye byari ibintu bishimishije kuri njyewe so byafunguye amarembo menshi atandukanye mbona akazi abantu bakabye dukorane amamaza yes bizima rero buza kugenda neza winjira mu irushanwa washakaga kuzakora uwe mushinga kugira ngo twumve ushobora gusanga uwo mushinga warawukoze cyangwa utarawukoze cyangwa se uteganya kuzawukora yes well nani mfite umushinga wo kwita ku bana batewe inda bakiri batoya uwo mushinga ni nawo nari mfite muri Miss Rwanda ariko mbere y'uko nkukora mbere y'uko nkupresenta narabanje ndawukora hari famiye y'abana mfite mbasha gufasha mu bushobozi buke nyine mfite ariko nizera ko mu myaka wenda iri imbere hari ukuntu bizagenda neza so ni famiye y'abantu bakeya ariko bitabwaho bafashwa yes nawo umushinga none nashatse gukomeza kugira ngo nimbona ayo mahirwe noneho bizabashe kugera you know ku rwego rugaragara irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda wanyuzemo mu 2020 ryakumariye iki ni iki guca imbere ya pano kuganira n'itangazamakuru ku ni iki byakumariye mu buzima busanzwe ku buryo uvuga uti iyo ntaca muri iri rushanwa ibi ngibi ntabwo mba narabigezeho cyangwa se ibi ngibi ntabwo byari gukona well irushanwa rero ikintu nabonye byamfashije nk'ubu nago kera nago nashobora kwicara imbere ya kamera nk'ubu ngubu wagiraga isoni cyane nagiraga isoni nkumva ko you know si ibintu byanjye ariko ryatumye ntinyuka rituma ndi mba uwo ndiwe uyu munsi ushobora kwicara nkaganira n'umuntu kuri business everything so byatumye ntinyuka pe yego byatumye utinyuka reka noneho twinjire kuri wa mwuga wavuze ukora w'ubuhinzi nicyo cyane cyane numva twaganiraho kugira ngo n'abagukurikiye abajene urubyiruko muri rusange ba bantu bumva bashaka icyo gukora ariko bavuga bati nta gishoro nta byo gukora byarakomeye hano hanze nta kazi byaranze byinshi wenda uze kugira babiri cyangwa batatu utuma babyinjiramo bitewe n'uko wenda wowe wabyinjiyemo nicyo byaguhaye kuba umuhinzi kazi byaje gute mwana avukiye hano mu mujyi byo ni ibintu bitangaje ukuntu kuko batse gukora ikiganiro kuri RBA muri Versus abana bakajya bambaza ubikora ute kusa neza ni gute ukora ubuhinzi ubuhinzi ntabwo ari ukujya mu murima ngo uhinge cyangwa se iki buriya ni igitekerezo gishobora gufasha wa muntu usanzwe akora ubuhinzi so ukuntu byaje rero naje kugira opportunity yo gukora kuri TV One mu kiganiro cy'ubuhinzi mu by'ukuri nta kintu nari mbiziho ubuhinzi numvaga nyine abantu bahinga babikora mba iwana ndi kure yabo pe so nyuma nza kubona rero ko ubuhinzi bushoboka kandi wabukora utahitse isuka ngo umanuke mu murima nibwo naje gufata imwe mu mitungo nari mfite ngura imirima nagira guhinga nkabona ni ibintu koko biri gutanga umusaruro hajemo ufite iyihe mitungo ugurishije ibiki ni imitungo y'ubutunzi wari woroye ibyo ari bimeze gute ok nyine hari ukuntu abakobwa buriya abakobwa nta bantu bazi gusevinga cyane so nafashe kwa kundi nyine ndatangira kugura imirima ndatangira guhinga n'uhajemo ibihe bya covid mbona koko ubuhinzi ni ikintu gikenewe kandi ntabwo twabaho tutarya you know so nkabona ibintu byose birafunze amaduka y'imyenda everything ariko ba bantu bacuruza ibiribwa bakomeje gukora baraninjiza amafaranga menshi cyane so nza kubona koko kurya cyangwa se ibiribwa ni ibintu bihoraho kandi bizahoraho nibwo naje gufata umwanzuro rero wo kubigumamo kandi nkabigumamo mbikunze nanashishikariza abantu bavuga ngo habuze akazi nta akazi karahari ahubwo ni uko tutazi aho uko bagashaka cyangwa se kwihangira umurimo ni uko nguko byaje birangira mbikunze mbona ko ari ibintu bifite amafaranga kandi menshi cyane ubu gutangira guhinga rero umunsi wa mbere bwa mbere cyangwa se muri sezo yawe ya mbere ujya guhinga wabigenje gute ubumenyi wabukuye hehe kugira ngo umenye uti aha hantu wenda naguze cyangwa nakodesheje ubu ngubu hakwera iki bisaba iki twumve mu buryo buri pratique uko wabigenje well birumvikana nabigiyemo nta
nta bumenyi buhagije mbifitemo ariko kuko buri ibara n'abantu bakuze hari igihe ubura ntago ubura udutip tumwe na tumwe ubakoraho naganiriye na papa wanjye akajya ambwira bimeze gutya guhinga bikorwa gutya burya ntago wakora ubuhinzi utageze kuri tele utarebye ubwo butaka niba koko bwatanga umusaruro ngenda negera n'abantu bakora ubuhinzi nasuye abantu mu muryango Lowam bamfasha nyine kubisobanukirwa cyane cyane ko ni umuryango ukora ubuhinzi bw'umwimerere babasha kuganira nabo mbasha kuganira n'urubyiruko rwabo mu buryo ki bakora mu buhinzi nabo bari mu bantu bamfashije cyane ndanabashimira ikindi nabonye mu buhinzi bisaba guhuguka ukabijyamo kandi ubikunze ko mu ihinga ryanjye rya mbere ntago byagenze neza bwa mbere wahinze ibiki nahinze ibigori nsanga ubutaka nyine hari ukuntu bwamenyereye bari bahinzemo ibijumba harimo imigozi noneho bituma bya bigori byanjye bigwingira niko nabyita ntibyagenda neza ndababanza avuga bya bintu noneho mbivuyemo burundu ariko nyuma baza kumbwira ko hari ukuntu ubutaka nyine babwuhira cyane kugira ngo ugire ubashe kwakira igihingwa icyo ari cyose ushyizemo cyangwa se imbuto kugira ngo zibashe kwera neza nibwo naje guhinga ibishyimbo nubwo mbona bigenze neza ndavuga ati wawe mba ndishimye yego none se ujya guhinga bwa mbere washoye amafaranga angahe nk'umwana wari ukirangiza segonderi urimo urashakisha ikintu cyo gukora yego nashoye agera mu 700,000 yego kwishyura abahinzi gukodesha ubutaka amafumbire ya none se nawe wajyagayo ukirirwa ureba ukuntu bahinga wajyanaga nabo nazindukaga mu gitondo kare kare ni hehe wagiye guhinga ikaruruma kandi mutuye Kimihurura yagiye karuruma nkazinduka mu gitondo kare kare nkagenda kureba uko babikora birangiye mbona ari ibintu byiza kandi byatanga umusaruro washoye 700,000 muri sezo ya mbere y'ihinga ryawe wasaruyemo angahe cyangwa wahise uhomba ntihandi wahinze ibishyimbo wahinze ibigori urebye ugereranyije nanjye nashoye narahombye ariko burya iyo ufeyirinze rimwe akenshi biguha hagiye biguca intege ariko biguha imbaraga ngira rero byamuha imbaraga mvuga reka noneho ngwane nabyo ndebe wenda icyo byatanga ako ntekereza ko iyo mumba kabine kuhita mbireka ariko burya ubuzima ni ukurwana ni ukugerageza utangiye guhinga wahinze bwa mbere ibigori ntibyagenda neza bwa kabiri uhinga ibishyimbo noneho bigenze neza uhita ufata umwanzuro ko ugiye kuba umuhinzikazi yego kubera iki noneho wahise uvuga uti ngiye kubikomerezaho ibi ni ibintu umuntu yakora kandi ufite n'akandi kazi ukuramo udufaranga hanyuma uravuga uti reka niyegurire ibintu by'ubuhinzi byaguhaye amafaranga atangaje ku buryo wavuga uti ni ibintu nashishikariza abantu kujyamo kindi hano hanze hari abantu benshi badafite ubushobozi nibura wowe wabashije kubona ukuntu utangira ariko abandi ushobora gusanga nta n'ibihumbi 100 afite kuri konti cyangwa nta na 50 kwibaza ati ngiye ubwo nabijyamo ni duhere kuri uwo muntu wundi udafite ubushobozi hari ibigo bimwe na bimwe tuzi bitanga inguzanyo hari aba biteguye gushyigikira imishinga yacu like Miss Rwanda, Miss International izo ni platforms umwana w'umukobwa ashobora gukoresha njye kuri ubu niba ndakumwana w'umukobwa kuko umuhungu yakikorera yatwaza abantu akabona ibyo biceri ariko akubwira benshi batabikora so bakobwa rero bagenzi banjye hari ama platforms menshi ashobora kuguhereza ayo mahirwe yo gukora icyo wifuza gukora mu buzima so ikindi warumbajije cya mbere ninkubajije urumva bwa kabiri uhinga byagenze neza uravuga uti ngiye kubikomeza wabikomeje kubera ko amafaranga yari yabaye menshi cyane ntagaruka ko amafaranga yari yabaye menshi cyane ahubwo ni ukubera ko numvaga nyine nari maze kubyishyiramo iyo nkunze ikintu njyamo wese nari maze kubyishyiramo maze kubona kuko bishobora gutinda kuboneka kuko urashobora ugategereza ko muzabagara everything za processes zose z'ubuhinzi urumva hacamo none igihe kinini cyane utarasarura ngo gishyire ku isoko so bisaba kwihangana rero ntago nakwiye nabonye amafaranga menshi cyane cyane yatuma bigumamo cyangwa se nuko nabikunze kandi ari ibintu bihoraho duhora turya
nubunaje waje wariye naje nariye so kurya ni ibintu bihoraho icyo kintu natekeje nkavuga ntago kurya bizahagarara haje covid abantu bajya mu rugo ariko kurya still abantu bacuzaga ibyo kurya niyo mpamvu hanyuma ngo ubuhinzi buri mu gice kinini kigize ubuntuze y'u Rwanda ubuzima bw'umuntu cyangwa se ubuzima bw'igihugu ndetse n'ibindi bihugu muri rusange abantu rero baraza kureba bavuga bati uyu musirimu ko gusa gutya nzara amano nta na rimwe ryavuyemo urwara bati se koko ajya mu murima abikora ate ubikora ute ku buryo imisatsi yawe itari bwangirike ku buryo bikomeza kwiyitaho ku buryo uri gukomeza ukabasandra tubona icya mbere ni ubushake kuko ahari ubushake n'ubushobozi buraboneka so washyiramo boti imisatsi ugafunga ukagendana kuko iyo utaheze ngo dukore ikiganiro wambaye bote twagiye ubutaha tuzajya mu bakobwa bagenzi bawe rero iyo bumvise ko Sandra ahinga Sandra yagiye mu mirima Sandra yagiye aha cyangwa se nagiye kureba umuntu mfite iyifumbire uri wivana aha ngaha babyakira gute ntabwo baguseka ngira ngo hano hanze ubona ukuntu uko bigezweho n'uko umuntu agomba kuba asa neza agomba kuba ari kuri social media yifotoje ari ahantu heza mu biro ari ahantu heza yasohotse kuri hoteli ariko wowe uba wibereye mu mirimo babyakira gute bagenzi bawe hari abatubyumva neza ariko hari nabo babyumva bazi icyo byamariye abo baba babyumva ariko hari n'aba bandi nyine baba guca intege ukuntu usa ntugomba gukora ibi ukwiye ibi ariko mu by'ukuri icyo nababwira burya ntabwo wasa neza utakoreye amafaranga nta nubwo ntabwo wagaragara neza ariko uri wa muntu uri gusabiriza uri wa muntu uri guteza amaboko oya ahubwo gusa neza nyine ni ukuba ufite ibyawe kandi uvuga ati narabivunikiye njye nicyo mparanira ubwo se iyo habayeho nk'aho ngo baguseka n'abaguca intege ibyo bibaho muri buri business cyangwa muri buri cyiciro cy'ubuzima nk'iyo bibayeho koga bagenzi bawe b'abasirimu ubwo bagenzi bawe baguseka bakubwira bati oya biriya ntabwo ari ibintu byiza ntabwo ari ibintu wajyamo ntabwo bikudekuraja ntabwo bituma wumva wabivamo ugashaka ibindi bintu ukora n'igihe noneho n'imvura wenda ibura cyangwa se buri gihe ibibazo by'abahinzi bitandukanye n'ibibazo by'umucuruzi hano muri shiga ntabwo wumva biguhinduye muri wowe mbere numvaga koko numva nayo nkiva muri Miss Rwanda nyine nkumva koko kwa mugari biriya bintu si ibintu nkumva koko hari ukuntu binshiyemo intege ariko nagize amahirwe kugira inshuti nziza zibasha kumba hafi cyane barabizi bakankomeza bavuga ati you know fight washakaga ikamba kugira ngo ukore ibi ngibi ntibyakunda ariko mu gihe ubonye aya mahirwe yabyaza umusaruro kandi kuko ntabwo babeshye burya iyo ubonye amahirwe okay uyabyaza umusaruro kugira ngo ubashe no gufasha abandi hanyuma hano hanze hari urubyiruko rurimo rurakureba kandi rwikundira social media gusa rwikundira kurya ifoto rwikundira bya bindi nawe usanzwe ubona Snapchat Instagram gutwika wababwira iki kandi uba wibereye aho ngaho mu mirima ndaje mu kanya nkubaze no ku kazi kandi ubamo numve n'uburyo bifatanye ikintu nabwira abo bantu uzi neza ko ariwo mubare munini tubona hano ntekereza ko n'ikiganiro bashobora kutagikunda cyane nk'uwo muntu waje gutwika cyangwa se kuvuga bya boyfriend we byagenze gutya ukuntu basohokeye ahantu bikagenda gutya ukuntu bagiye muri flight bafashe flight bavuye i Kigali bajya Mombasa ariko mu buzima nyine umuntu agira amahitamo yiwe nk'uko kanaka avuga ati njye amahitamo yanjye najya sabe amahitamo yanjye ni itangazamakuru sandra nanjye amahitamo yanjye ni umwuga w'ubuhinzi kubera ko bifite icyo byamariye kandi binamariye abandi wowe ureba social media ureba ukunda kwifotoza urarya yes urasohoka yes ariko ni imbaraga z'abahinzi muri rusange sibyo kugira ngo ubuse neza wariye urabyibushye usa neza ni imbaraga z'abahinzi rero ikintu nababwira dukuramo ku mifuka kuko ushobora no kurya ngeze nanjye ndifotoza nkora photoshoots everything ariko mu buryo bw'amafaranga navunikiye mu buryo ntawe nayasabye nayanjye navunikiye ndakoresha icyo nshaka nawe ushobora gukora ibyo byose ugatunga za iPhone 12 everything ku mafaranga wavunikiye kandi mu buryo n'Imana iguhera mu mugisha ni umwuga umukobwa yakora niba mucishemo ijisho reka mba ariko mvuga kubera yuko hano hanze namucishijemo ijisho
numwuga umukobwa yakora umugani yo iPhone akayigura agasohokera ashaka ka eh kajya muri vacance harabonje mbona bajya muri vacance kandi nta kazi nzibafite abase eh nge ko ntajya mbona umwanya wa vacance bimeze gute eh okay ikintu hago bagucisha mijiju kuko nkuko abuvuze bajya zahehe buzi neza ko nta kazi bagira ushaka kwimaje nabo bakuye amafaranga ku babyeyi all ahandi ariko iyo bazi ko ufite akazi ukora barakuba bati buriya yas agiye kuryaye agiye muri vacance ananiwe kubera akazi kenshi ariko nyine iyo hari ubundi buryo wayabonyemo nawe ubwawe nyine hari ukuntu umutima wawe wumvuga ati hari igihe ntazayabona hari igihe ntazabonsa gutya kubera ko wamenyereye ko baguha ntabwo uzi gukora ngo ukoresha amafaranga y'imbaraga zawe kuko buriya n'amafaranga twahawe akenshi na ubona ko nta kintu atumarira tuyapfusha ubusa ntagaba yatuvunye ntabwo tuba tuzi uko byagenze ariko ntekereza ko ari ayo wavunikiye wagera muri vacation uvuga ati yes ngiye ndagiye ngiye kwa sabe mvuge ibyo nagezeho kugira ngo n'abandi babyigireho ngiye nuko mbitekereza ubifatanya gute rero n'akazi ukora gasanzwe ka buri munsi usanzwe ufite akazi niko wavuze ukagira n'ibyo bikorwa by'ubuhinzi ngo nk'uyu munsi ushobora gusanga wenda mwabagaye cyangwa se mwasaruye ntago mbizi cyangwa se mukaba uyu munsi muri gushyiramo ifumbire mu murima kandi nako kazi ufite kagakomeza ubifatanya gute ndiyo serivisi wo muri akazi ese ukora ibiki ubihuza gute nkora ubucuruzi busanzwe ukuntu mbifatanya n'umwuga wanjye w'ubuhinzi cyose gisaba umwanya iyo mbonye akanya basha kunyarukira iyo niyo ntakabonye habaye abantu bandeberera mu gihe ntaba mpari nk'uyu munsi ndi simbi ntabwo ndiyo so haba hari abantu bandeberera nta kibangamira ikindi mbere nibwo byabangamiraga urumva wenda ni urugero bakubwiye ko bakuzaniye ifumbire ingana gutya ntuhari kandi ntiwabonye imodoka wenda imennye mukoresha ifumbire imeze gute ni ifumbire y'imborera ko ugaraza kubwira bati hoya byaba binuka wowe ntabwo ujya bikunukira se cyo koze nyibitangira byo nange numvaga hari ukuntu nyine bigoyemo nkavuga ibintu sinzi ariko ifaranga ryera kuryohe ry'ifumbire ariko amafaranga ntabwo bikinukira ntabwo yumva ko wapi nari ifumbire se wabwira nuka ntanubwo inuka abana bo mu mujyi baraza kuvuga ko inuka fata nk'amase y'inka vanze n'ibishingo bimeze gute byaboze ubwira umuntu ngo nare iyo mfata igitiyo nkabyo nkabyikorera iyo byaba akazi kabaye kenshi ndabikora ntibishema nabyo yego mwabyumvise Sandra niwe turi kuganira nawe akora umwuga w'ubuhinzi afatanya n'akandi kazi gasanzwe ni ibintu avuga ko bimutunze kandi byamuvanye ku rwego rumwe bimushyira ku rundi murabibona arasa neza nta kindi ni za mbuto z'umusaruro we akora mu bijyanye n'ubuhinzi hanyuma nkibaza nti kuva watangira uyu mwuga w'ubuhinzi kugeza uyu munsi ni iki byaguhaye mu buryo bufatika ku buryo wabwira umuntu uti ngewe natangiriye aha ubu ngubu ngeze aha ndifuza kugera aha ngaha mu gihe kingana gutya ikintu byampaye urumva nari mfite umushinga wo kwita ku bana bahura n'ihohoterwa bakiri batoya twatangiye turi bakeya tutageze no mu icumi kubera nibwo nari nkirangiza nanjye nkisaba ababyeyi support ariko nyuma ho iminsi mikeya uko mbitangiye ubuhinzi umuryango w'abana wabashije kwiyongera nubwo bitaragera ku rwego nifuza numva ko kandi bizagenda neza binyuje mu buhinzi n'akazi kanjye nkora ka buri munsi yego nicyo kintu numva cyabashije gifatika naba naragezeho mu gihe cyo natangiye ubuhinzi ikindi nabashije gukura mu mutwe mbasha kumva ko ifumbire itanuka mbasha kumva ko ngomba kujya mu murima mbasha kumva ko nakora n'akazi n'akagatatu gashobora kuza nkagakora mba narakuze muri make ese ujya ufata isuka nawe ukumva ukuntu bigenda cyane ndabikora eh ndabikora ndafumbira nduhira byose konte se imaze kubyimba binganiye ndabizi abanyarwanda ntibajya bakunda kuvuga amafaranga yabo ariko hari ukuntu se uko biri ni ukuri ndashima imana ibanga ribirimo rero ni irihe
akenshi tujya tubona abantu bavuga ko bahinze ibi batera imbere bakava kwa bama amafaranga ariko nk'urubyiruko rwabyumva ntago bahita bumva mu byukuri ko ari ibintu bishoboka ikindi uhereye ku bushobozi buri muntu afite reka tuvuge wenda n'umuntu ufite 50,000 cyangwa 100 wifuza kuba yabyinjiramo yabigenza ati kugira ngo nibura urumva afite 100,000 gusa kandi arumva yahinga arumva yagira ikintu akora nawe akiteza imbere buriya iyo umuntu agiye kubaka nabwo ahera hejuru amanuka ahera hasi hari n'abahera 100,000 ni byinshi hari n'uhera kuri 20,000 30,000 icyambere nuko ufite ubushake bwo gukora icyo kintu kandi ukabasha no kwivugira kuko kwivugira birakonza ukabasha kwivugira ukabasha gushaka support ukabasha nyine kwiyumvisha ko bishoboka iyo wiyumvishe ko bishoboka niyo waba ufite 20,000 wahinga kandi bigenda bizamuka ninde muntu wakubereye icyitegererezo rero avuga uti hinzi njya mbibona kuri televiziyo cyangwa nagiye ahantu gusura cyangwa se nasomye igitabo runaka muri ubu buzima wo gushaka amafaranga Sandra ninde wamubereye icyitegererezo avuga ati nubwo mfite akazi ko gucuruza ariko ndamutse nkoze ubuhinzi konti yanjye yabyimba kurusha ibyo nifuza byagerwaho mu buryo bworoshye umuntu navuga wambereye nk'ikiraro ni papa wanjye wanjye ni umukozi ni umuntu ntajya yicara hamwe ubusanga ejo arahagiye gutyo gutyo niwe muntu ushobora kuvuga niwe nakuyeho izo mbaraga ndetse n'ubushobozi bwo kuba naba ndiwe uyu munsi ndetse n'amarushanwa nagiye nshamo agatuma mbasha nyine gukomera nkumva ko gutsindwa bibaho nkumva ko ejo bishobora kwanga ariko uyu munsi bigakunda ntekereza ko nibyo bintu byagiye bimfasha umunsi ku wundi ubu inzozi ni izihe za Sandra rero inzozi duhora turota aho uri uyu munsi ushaka kugera ahandi so Sandra nifuza ko yaba ari umuntu ufatika ari umuntu hari urubyiruko ushobora njyewe nzamushaka ampe ku bitekerezo nk'uko ubwenge burarahurwa si byo tumva ko nzaba uwo muntu ufasha abandi wita ku bandi kuko mu buzima usanga nkunda abantu so nkarumva ko mbaye nk'urugero ukunda kumva ko abana bose bagiye muri Miss Rwanda bati ninde ufata Jolly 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 niwe nawe nyine nge kugufata kukubaza rero muri iyo abakobwa babaye Nyampinga w'u Rwanda nibyo wari ukivuga ninde wowe noneho ubonamo imbaraga urebe ibintu akora ukavuga uti nanjye ngiye guhatana kweri kweri ntabwo sinjya mbeshya ku bantu tuzanye barabizi ni Rwanda nawe babwira njyewe Jolly Mutesi niyo ndi kumuvuga rya ba emotion foto ukabona ndarize ariko ni umuntu kabisa arakomeye kandi njye mureberaho ni byinshi mwigiraho so ni we umfasha by'umwihariko ni iki wigiye kuri Mutesi Jolly ndabizi neza niba arakureba straight areba isimbi nta kiganiro kimucika ikintu namwigiyeho arakomeye kandi ntago areba uyu munsi gusa areba n'ejo yari umujaji muri Miss Rwanda abantu bakavuga bakamuca intege ariko ubungubu ari muri East Africa so we ntago yarebaga kuri Miss Rwanda gusa ahubwo yari afite intumbero ya kure ejo bundi dushobora kumusanga muri Miss Universe cyangwa Miss World kubera ko inzozi zinye ni nini kandi ntagacika intege so nanjye rero nagiye muri Miss Rwanda ntibyakunda supranational ngira abo amahirwe nabyo ntibyakunda nk'uko nabyifuzaga ariko still ngomba kurwana ushobora no gusubira nabwo ntibikunde ariko ni ugutekereza kure ndamukunda niba ari no kukireba rwose arimo arabireba wamubwira iki kivuye ku mutima wawe nka Sandra ndamukunda kandi mu byo arimo ni ukuri imana igikomeza kumuha umugisha ni byiza kuba dufite abo tureberaho bakoze ibintu byiza tukabigiraho natwe tugaharanira gukora cyane kugira ngo tuzabone abo dufasha tuzagira abo dufasha ni cyo wari urimo uravuga ubu ngubu uri umuhinzi ushobora gusanga bizarangira ubaye minisitiri w'ubuhinzi kukiri muto byose birashoboka cyangwa se ukazaba umu business woman ukomeye ugemura ibishyimbo bivana ahangaha bijyana hanze y'u Rwanda cyangwa se uvana ibintu hanze y'u Rwanda bizana mu Rwanda ukora ubuhinzi ariko watubwiye ko ukora ubuhinzi ubu ngubu bakoresha bw'umwimerere bakoresha isuka bakoresha ifumbire y'imborera wifuza kuzakomeza gukora ubwo ngubwo cyangwa urateganya kuzakora ubuhinzi bugamije ubucuruzi bunini bwagutse cyane well of course
urumva twatangiriye ku isuka ntabwo turagiye ubushobozi bwo kugura amamashini n'iki ari byo nifuza ikindi nifuza kuzaba wa muntu uhinga ntibigume mu Rwanda gusa ahubwo bikaba n'ibintu bizajya hanze y'igihugu nk'uko umuntu wazanye igisekezo cyo guhinga ikawa ikaba inywerwa hafi isi yose tunayi nifuza kuzakora bwa buhinzi buzaguka bukagira icyo bumarira isi muri rusange apana u Rwanda gusa yego mbere ko nkubaza ikibazo cya nyuma Sandra niki wabwira abantu bakubonye ababonye uyu mwuga ukora barakubonye ba uvise byo wanyuzemo nuko byakugendekeye kugeza uyu munsi message kuri bo nkubaza ikibazo cya nyuma well message kuri bo nuko bakomeza kudushyigikira kandi bakubaha umwana w'umukobwa ikindi ku bakobwa cyane cyane dukura amoko bumefuka twikumva ko ababyeyi cyangwa se aba sponsor tuzi bo kandi abagabo aribo mbaraga zacu natwe turashoboye cyane natwe tubabyara so imbaraga bafite natwe nizo dufite dukura amoko bumefuka dukore ikindi ikindi nababwira nyine imana igikomeza gushyigikira Isimbi TV itera imbere sabe nawe hagakere ko ndagushimiye cyane ndagushimiye cyane kuba nyine twagenye iki kiganiro nabikunze n'ubusa tuzongera tuzongera tuzagusura tuzajyana mu murimo akabazo ka nyuma muri business no mu buhinzi muri rusange niki wigiyemo nire somo wabyigiyemo ibintu bamo ko gukiri muto ushakisha hano hirya no hino well ikintu nabyigiyemo ni ukuba wowe kuko ushaka kumbona uyu munsi nsa neza inzara ariko uyu niwe njyewe sibyo n'ejo ushaka kunsanga mu murima rikomeza so ni ukuba wowe kandi ukaba ufite intego yego intekeza ko ntaza kuvugana ngo mba kuba ndaha ntabwo nayo kubigira nayo gucika intege kubera abantu bacanye intege you know so ugomba kumenya icyo ushaka mu buzima bajye baguca intege ntukabyemere bajye bazica wongere ewa hajya baguca intege ari igihe uhitugwa burundu pe ariko hari n'igihe ariho baguha imbaraga kuko uvuga ati yes yavuze ko nzaba iki ariko kubwo ubushake bw'imana ni nduyu nguyu so nicyo ngicyo nabyigiyemo kuba wowe gukomera ndetse no kugira intego mu buzima yego reka dushimire Sandra tuzafata igihe cyo kujya kumusura mu mirima ye turebe uko bikora abakobwa batinyure noneho mubone abirimo abikora nyabyo yego tugushimire cyane ko wafashe umwanya ukaza kuganiriza urubyiruko ukabereka ko uretse ubuzima barimo hari n'ahandi umuntu yashakira amafaranga kandi ni sekiteri u Rwanda ruteza imbere cyane muri iki gihe kandi nawe twifuriza gukomeza kwaguka ibyo ukora bigere kure amafaranga ubona abe menshi cyane kurushaho amen kandi uzafashe n'abandi abazakugana abazakwegera uzabaha ibitekerezo Sandra ndashaka kugushimira wakoze cyane nange mwakoze cyane nshimira Camila Luke yatumye sa neza uyu munsi Imana imuvugisha na Robert nawe ndamushimira cyane wakoze cyane